life. Ubuzima bumaze iki? Nuko se twakagombye kubaho mu bibazo gusa. Ndumva ntiyumva, sinkira umwe wa mbere. Abantu, inshuti, nta na kimwe kikinshishikaza. Njya mbona ntacyo maze mu mpande zose pe. Kubaho, gukura, gutekereza, guca akenge, kuryama, nkabyuka nkajya gusubiramo ibyo nakoze ejo n'ejo bundi hashize, bimaze iki? Bimaze iki se ubundi kubaho nzi ku munsi umwe ibyo navunikiye nzabisiga? Ngo kubaho ni ukwiga da. Bimaze iki se ibyo niga ubu ko ntazabikoresha napfuye? Irungu ndi njyenyine ntawashobora kunyumva ngo yumve ibyo nikoreye byibura nduhureho gato, ariko ndarenganya abandi nanjye sinisobanukiwe neza. Abandi baba bishimye, babanye neza, basohotse, naho njye kibyanjye ni ukubyimenyera. Njye nkweto yabuze iyayo pe. Izo zari inshuti zanjye zarekeye aho, nta n'imwe nkishimira, kandi nabo nuko nta n'imwe ikinyishimira. Bose babaye babi, nibatari njye wabaye mubi. Ese ubundi nabasha kwimarira iki? Niba ntabasha no kugumana byibura inshuti imwe, ubundi mu buzima bwo nakwikorera iki? Ibyo nakundaga byose narabiharutswe, kandi n'abantu bose baranyanga. Igisebo ndasebetse pe. Nta n'umwe nkeneye, yewe nta n'unshaka. Ishuri ryo ni umuzigo, wagera ku kazi bikaba ibindi. Abantu babo bose nta n'umwe duhuje, kandi nta n'uwanyumva yava hese. Nta kintu na kimwe nkisangamo, nindu nyitayeho se. Nkawe mbuze nta n'uwarabukwa, habe ndi njyenyine, ubundi mbere y'iki? Kubaho bitagira intsinzi, nizera ngo ejo ni heza, hehehe, ukajya ko hose ari umukara. Izi nzozi n'imigambi mfite ko mbona ntaho bigana, ntaho biterera pe. Nta kabuza ntacyo nzimarira. Ku uyu munsi hashariye, buriya ejo ho hazaba harura bingana bite? Abazahabona bazahaganura, ariko sindimo ndakurahiye. Ndifuza ko ibi birangira, ibi bitekerezo byose bikandeka, ariko sinzi uko nabihagarika. Ariko burya kutiyumva bisaba kutiyumvira, kandi kutiyumvira ni ukutiyumva. Ese kuki iyi minsi igoye? Kuki ari umutwaro koko? Ese ni uko ubuzima bwakagombye kugenda, cyangwa ni uko ubuzima buri mu marembera bumera? Ubuzima busharira bugiye kurangira ubundi. Naho gukomeza kubabara nakigendera, n'ubundi ntawurimba arimbuka.